bituretse izi byagange zaganira kagusa uwo musaraba. Haleluya. Aririmbye hari akantu nari ngiye kuvuga muririmbye ararimbye aravuga ngo hirya y'umusaraba ni hirya ngo ndabona y'umworera n'umunwa w'ikuzimu waka mu muriro, aravuga ngo ariko nyamara imbere yawo. Haleluya. hari umusaraba uteze nk'amaboko ngo ugukize unkize tutagwayo. Haleluya. Mumbabarire gato abacuranzi bihangane gato. Hari inkuru imwe y'umugenzi ujya mu ijuru, ni mu Kristo niko agatabo kavuga. Yahagurutse yiruka aryamye ijoro rimwe ngo yagiye kubonabona umurwa atuyemo uzarimbuka igihe kimwe, abona iyerekwa rirerire kuba agasomye. Arangije afata icyemezo aravuga ngo nkwiriye guhunga, nkwiriye kwiruka. Ngo yirukanka cyane abona abamugarura, arabwira ati ariko njyeweho ndakomeje, nabonye biriya bintu bitakunda, ndakomeje mu rugendo rwanjye, ntabwo niteguye kuzasha. Yemera gusiga umugore, yemera gusiga umuryango, aravuga ngo ndakomeje. Ariko akantu keza nabonyemo, umuntu wafashe icyemezo cyo gukomeza byanze bikunze, byanze bikunze, byanze bikunze. Niba warafashe icyemezo, umwuka wera arahari ngo aguherekeze. Imana ishimwe. Reka turirimbe, Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Ndi kumwe na Yesu azangeza iwe mu ijuru. Ubutayu ni burebure, ubutayu cyane, ndetse n'inzira irimo abanzi benshi. Nagenda ijoro n'amanywa ariko simpagarara, kuko ndi kumwe na Yesu azangeza iwe mu ijuru. Kuko ndi kumwe na Yesu, ndi kumwe na Yesu azangeza iwe mu ijuru. Kuko ari mu ruhande rwawe, ndi kumwe na Yesu azangeza iwe mu ijuru. Nyir'ururembo yateguye
aho kuruhukira niho abera bagera bakaruhuka nyir'ururembo yateguye aho kuruhukira niho abera bagera bakaruhuka aho ngaho tuzahabona amahoro tuzahabona ibyishimo tuzongera kwibuka imibabaro tuzahabona amahoro yuzuye tuzahabona amahoro yuzuye tuzahabona ibyishimo tuzongera kwibuka imibabaro tuzahabona amahoro yuzuye tuzahabona amahoro tuzahabona ibyishimo tuzongera kwibuka imibabaro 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 y'urugendo Zionda nashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye nasiganwa ariko simutazionda nashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye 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 Cristo ya Haleluya tiene musique Tumine gutya Twese gutya Twajya hariya Haleluya haleluya Sawa sawa tugaruke Tugende hariya Sinimana Tugaruke gato Cristo yampatie nashaka gusingira Kristo yampatie
ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye Ndashaka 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 yego ndashaka twese ndashaka yego ndashaka ndashaka gusigira ndashaka subiramo ndashaka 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 gusigira ndashaka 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 gusigira ndashaka icyo Kristo yafashe ndashaka n'ubugingo ndashaka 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 imbere imbere ndashaka mwebwe ndashaka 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 icyo Kristo yafatiye n'ubugingo ndashaka ndasiganwa ariko singutaziyonda ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye ndasiganwa ariko singutaziyonda ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye sema haleluya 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 dufite ubugingo buhoraho amen amen. Hano hari umubyeyi dusabye ngo atere haleluya imwe yibutse icyo Kristo yamufatiye nayitere umuyobozi akomeze. Haleluya haleluya nambaye rinete ariko nta maso ndwaye nta nubwo ari iz'umurimbo iyo nagendanye na beteri yacu indirimbo zose mba numva bameze nk'abari kunkoraho nirirwa ndira nabahishe mu maso rero kugira ngo mutaza kumbona amaso yatukuye ariko noneho iyo ngeze aha ngaha numva nishimye ariko ndashaka ko Imana uyu mwanya ngiye gutera haleluya kandi ninyitere Imana iramenya ikintu mvuze iramenya ko nyishimiye abantu baturuka iri epfo iwacu za Rusizi na Nyamasheke kuri 12 z'ukwezi kwa gatatu nakoresheje ubukwe abantu baba bari mw'ubwo bukwe bwanjye nakingije umwana w'umukobwa egera hino yitere uri hano ruguru niba bahaguruka bisobanure rwose aba bahagaze bose barabuza ubwo bukwe n'umutware ntarengere amen ngiye gutera haleluya imwe ndayitera ndyamye yego komane mwishuru iyindi ndayitera nicaye ya gatatu ndayitera mfukamye Mana yo mwishuru irabyumva natanze ubuhamya ariko ntago mbutanga umutware naza yegere hafi ubwo ngubwo ninyitanga birasaba niba bisaba niyo kuryama mube hafi mbe niyegere ndashaka kuyitera ngewe bitandukanye nuko abandi bazitera mbe niyegerere ndaryama kane yegere haleluya Mana iri mu ijuru imenye icyo imvuze amen yakira ishimwe ryanjye ntihagira ubimbaza ndababwira yarari kumwe n'umutware we ushaka arankurikira hanze ndabimubwira si byose
komereza ndashaka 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 njyewe ndashaka ndashaka ngo ngwiki ndashaka ndashaka ngo ngwiki ndashaka hayiwe ndashaka kugira gute haleluya gushingira icyo ababishaka duheza amashyi reka nakire umushumba wa paruwase yacu hano mu Gatenga aze atubwire uko abona ibi bintu.